Doplus Record. Dore nitwe turi abana b'u Rwanda, igihe n'iki turaririmbira hamwe, turacinya akadiho kuko ubu turi bamwe. Navutse nisanga mu rwa Gasabo rutemba amata n'ubuki. Dore nitwe turi abana b'u Rwanda, igihe n'iki turaririmbira hamwe, muri ishema n'amahoro, n'ahandi ndata ni wowe Rwanda. Ntangira ndatabone kuko ari we nzi mu buzima, ndavuga ababyeyi ndetse n'abatuyoboye. Rwanda yacu nza gukorera mu gihe nkiriho kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwanjye bwose, kuko ari we nkesha ubumwe bw'Abanyarwanda, wowe waturinze amacakubiri. Mu myaka ishize itabarika twageze kuri byinshi. Mbonera gushimira urwatubyaye, nkaba nshimira Abanyarwanda mu bufatanye bw'umubyeyi duhetse mu iterambere ry'urwo twifuza kubaka. Muri uru Rwanda numva ameze sana kubw'iterambere twagezeho. Iyo ngenda numva ameze sana kuko iyi idahwema kutwumva iraturebera. Ahari inama haba hari Imana. Umuryango mugari udateshuka ku byubaka u Rwanda, wowe uduhetse Rwanda, dutesha amahoro mu mitima nama y'Abanyarwanda, watwunze hamwe n'urukundo rujya kungana n'urw'Imana yadukunze kugeza naho yemera ko umwana wayo adupfira, wowe rukundo ruhebuje. Dore nitwe turi abana b'u Rwanda, igihe n'iki turaririmbira hamwe, turacinya akadiho kuko ubu turi bamwe. Navutse nisanga mu rwa Gasabo rutemba amata n'ubuki. Dore nitwe turi abana b'u Rwanda, igihe n'iki turaririmbira hamwe, muri ishema n'amahoro, n'ahandi ndata ni wowe Rwanda. Ubumwe nibwo buturangwa, igihugu cyacu kiragendwa, abanyamahanga nimuhejwe, nimuze mwirebere ibyiza bitatse u Rwanda. Abavuga nimuvuge nuko bataragera i Rwanda. Ndakubwiza ukuri ko n'abarujyamo bataruvamo. Mbona nta kindi gihugu nagereranya n'u Rwanda. Erega ibintu biriho, reka tubivuge tukiriho. U Rwanda si ukurutaka, n'ibirutake si bike. Turi abana b'u Rwanda kubw'ibyishimo byacu. Nawe uvukana amenyo na n'uwupfa anatabwe, utagenze ntiwabona. Iyo bavuze kinjire wumva gisohoke. Turi bato, reka ibi turimo tubivuge, tuzaba banini nyuma. Naruvukiyemo nanarukuriramo, ndaruzi. Abayobozi barwo ni ingirakamaro, guhera kuri mutwarasibo kugeza kuri perezida. Urukundo nirwo ruturanga, ishyari n'uburyarya twarabitsinze. Abadatembera u Rwanda mbona sinzi icyo muhubukira. Njye mbona ari igihugu gitatse ubwiza cyuzuye urukundo. Abana bato turakora tutareba ibyahise, tureba ibizaza. Tuvuze ku bikorwa twagezeho bwakwira bugacya. Niba ushaka kubimenya uzadusanga iwacu. Ndi muto mu myaka, muzatangazwa n'ibyo mvuga. Abagabo n'abagore, nanjye nzaba umugabo. Ahari ubwana haza ubwanwa, nzabivuga birenze uko mubikeka. Dore nitwe turi abana b'u Rwanda, igihe n'iki turaririmbira hamwe, turacinya akadiho kuko ubu turi bamwe. Navutse nisanga mu rwa Gasabo rutemba amata n'ubuki. Dore nitwe turi abana b'u Rwanda, igihe n'iki turaririmbira hamwe, muri ishema n'amahoro, n'ahandi ndata ni wowe Rwanda. Ya cyane. Doplus Record.